Hello guys, inshuti zanjye nishimiye kubana namwe kuri iyi channel ya Rwanda Auto Skills. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel, kora like, ukore share, ukore subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi kuri video zacu hanga kuri iyi channel ya Rwanda Auto Skills. Noneho ubu ngubu tugiye kureba ku bibazo moteri ikunda guhura nabyo, ku bibazo by'ingenzi moteri ikunda guhura nabyo naho wabishakira nuko wabikora. Ikibazo cya mbere moteri ukunda guhana nacyo ni iki ngiki, ukwanga kwaka. Ukabona ugacana moteri yawe ugacana ariko ikanga kwaka. Dore nta handi rero ugomba kurebera icyo kibazo rero, ahantu hambere ugomba kuyirebera kuri batiri. Nkuko rero mo kubireba ahangaha batiri yacu nkuko tubizi igira positive, batiri yacu nkuko tubizi igira negative ikongera ikagira na positive. Noneho rero hari igihe moteri irimo kugenda cyangwa se wenda urimo gutwara ikinyabiziga cyawe ukaba wakubita nko mu mukuku cyane, ukabona wenda negative ikaba yacomoka cyangwa se positive ikaba yacomoka. Rero aho hantu rero uba ugomba kuharebera rero niko ukamakinga sure neza yuko ko positive yawe na negative yawe bimeze neza. Icyo ngicyo wagisoza rero ugahita wongera ukareba kuri batiri ukareba niba harimo umuriro, niba umuriro wawe niba muri batiri harimo umuriro umeze neza kandi uri specific, ingano yawo umeze neza. Aho ngaho rero ngako ubugasoje. Akandi kantu wibandaho kureba we tujya kureba ni kuri starter motor rero. Starter motor rero ukuntu yifominze nkuko tubizi yo ikoresha nta kamashini gatoya gakoresha imbaraga z'amashanyarazi. Ariko starter motor ahangaha niho haba hari insinga z'amashanyarazi. Ahangaha insinga z'amashanyarazi zinjiramo zikinjira muri starter motor, yarangiza igahita itaninga pinion G. Pinion G dore ngiyi nko urimo kuyireba ahangaha ngiyi. Iyi pinion G yayikaraga bitewe n'imbaga z'amashanyarazi zinjiye mu starter motor nkuko urimo kuyireba ahangaha. Noneho rero starter motor ushaka kwibaza ati se iyi pinion G ikaragwa n'iki? Iyi pinion G ikaragwa n'iki kugira ngo igende ikarage flywheel? Ubundi starter motor ubundi mo imbere ahangaha mo imbere igiramo akuma kitwa solenoid gakoranye n'amashanyarazi. Ako kuma gakoranye n'amashanyarazi ku mutwe wako kaba gafiteho magnet cyangwa se rukuruzi. Kandi nkuko tubizi rukuruzi zirana n'umuriro w'amashanyarazi. Noneho rero iyo umuriro w'amashanyarazi uje, iyo umushoferi ataninze on imodoka ye, imbaraga z'amashanyarazi ziva muri batiri zikata zinjira mahangaha, zikinjira muri starter motor mahangaha, zikinjira mahangaha nkuko twayibonye. Zinjiramo hano imbaraga z'amashanyarazi zinjiramo hano. Noneho zarangiza zigata zigenda zikagera ku ya solenoid. Ya solenoid ngo iriho ya magnet cyangwa se rukuruzi ihita imera nk'iyi igahita isunika iyi ngiyi pinion G. Ihita isunika iyi pinion G. Iyi ngiyi ihita isunika iyi pinion G. Noneho iyi pinion G yarangiza ubwayo igahita isohokamo hano yikaraga. Yarangiza yamara gusohokamo hano igaha yikaraga rero igahita igenda igakaraga flywheel. Flywheel rero ubu ngubu iyo iyi flywheel dore nyine ayangana n'amenyo nyine, aya namaji yazi kuri flywheel. Ayangana n'amaji yazi ariho ahangaha uri muri yareba. Ayangana n'amaji yazi ariho. Rero ira starter motor iraza ara pinion G araza gakaraga iyi flywheel nayo igahita yikaraga ikagenda igakaraga n'amakarankshaft igahita ikoraga na piston ubwo nyine engine igahita iraninga. Noneho akandi kantu wakibandaho mu gihe moteri yawe yanze kwaka ugomba kureberaho ni fuel system. Fuel system rero ugomba kurebaho ikintu wareberaho rero nacyo ibibazo ikunda guhura nabyo wareberaho rero no kuba yacitse cyangwa se ibifitemo hari gihe wenda yabifitemo n'imigesi imbere. Ariko ikintu cy'ingenzi ugomba kwireberaho ngubu n'urugero nk'aka kuma kariho kaba kayifashe gahambiriye mu iteranyizo ryayo, hari igihe kaba kafungutse. Ubwo rero iyo kafungutse rero ya fuel yose irimenekera, bikaba ngombwa yuko fuel igomba kuzamuka ijya muri moteri niba yageramo kubera ko nyine yacitse, ya fuel line yacu yacitse. Urumva rero iyo fuel line yacu yacitse cyangwa se fuel hose iyo yacitse ntago fuel izamuka igire muri engine, bigatuma rero moteri yacu itaraninga cyangwa se itaka. Cyangwa se ukongera ukareba kunuza kuri aho ngaho ukiri muri fuel system ugomba kureberaho, ugomba no kureba kuri fuel pump. Fuel pump rero ikintu ugomba kureberaho
ugomba kureba neza yuko irimo gukora neza cyangwa se irimo gukora neza. Fuel pump rero igira insinga z'amashanyarazi, nayo ibifiteho hari igira insinga z'amashanyarazi, hari n'itagira inshinga z'amashanyarazi ikoresha kuruwa cyangwa se ikoreshwa na kuruwa cyangwa se belt. Ariko iyi ngiyi ikoreshwa n'insinga z'amashanyarazi. Iyi ngiyi uko urimo kureba, dore ahangaha aba ari positive, ahangaha ari negative. Ahangaha niho rero haba hariho insinga, noneho sasa rero izo nsinga zituma nyine iraninga neza cyangwa se ikora neza. Noneho iyo nsinga rero hari igihe riba rwacomotse cyangwa se rukaba rwahiye, rero ya fuel pump yacu rero ntizamure essence nk'uko bikwiye ngigize muri moteri, bigatuma rero moteri yacu ugomba gucana ugasanga ukumva ntago irimo kwaka. Akandi kantu rero ugomba kwibandaho kandi kureba mu gihe moteri yawe yanze kwaka ni spark plug. Spark plug rero ikintu ugomba kureberaho mu gihe moteri yawe yanze kwaka, spark plug hari igihe ibidakora neza cyangwa ibidakora neza. Dore ngiyi spark plug yacu hari igihe ibidakora neza cyangwa se ikaba wenda yagiyeho nk'inuza nk'ibintu by'imyanda, ugasanga ahangaha yajemo ibintu by'imyanda byahomyemo. Ahangaha rero kubera ko nyine bya myuka iba yivanze ya fuel mixture, hari igihe ahangaha haziba ugasanga ntago irimo gutanga igishashi neza. Aho ngaho ugomba kumekinga shuwa neza ko warebye neza spark plug yawe ko irimo no gutanga n'igishashi ku ngano yagenewe imeze neza. Ahangaha ikibazo cya kabiri rero moteri ikunda guhura nacyo tugomba kumenya neza ahangaha, cyangwa se tugomba kwiga neza no gukora kwa moteri nabi, cyangwa se mu rurimi rw'icyongereza bavuga ngo engine misfiring. Rero engine misfiring, ikintu cya mbere nanone ugomba kureberaho mu gihe engine yawe cyangwa se moteri yawe irimo gukora nabi, ugomba kureba nanone kuri spark plug, kuri bougie yayo. Hari igihe bougie yayo n'ubundi ikibazo n'ubundi nayo ukunda guhura kuri bougie, kiba kiri common. Bougie yawe ariko wenda yashaje, bougie yawe ariko ishaje, cyangwa se bougie yawe itarimo gukora neza. Ibyo ngibyo rwose bikunda kubaho cyane, bougie yawe ikaba ishaje cyangwa se ikaba itarimo gukora neza. Rero nibyo bituma moteri yawe aho ngaho, bituma moteri yawe idakora neza, cyangwa se ikaba ari engine misfiring nyine idakora neza. Noneho sasa rero ikindi kintu ugomba kwibandaho mu gihe kumenya cyangwa se kwibandaho kureba mu gihe moteri yawe irimo gukora nabi, ni fuel injector. Rero fuel injector ubundi mu bisanzwe muri moteri, fuel injector igomba koherezamo fuel muri cylinder igenwe, apana fuel ubundi moteri iba yandikiwe fuel igomba kwinjiza muri cylinder. Ubwo rero iyo bibaye ngombwa yuko nuza fuel injector zacu iba yazibye, ugomba kumekinga shuwa neza yuko injector yawe itazibye, nyine injector za moteri zitazibye. Dore ahangaha hari igihe hazamo nyine utuntu tuditi nyine tw'imyanda, kubera ko wenda filtre wenda ya fuel wenda yaba itarimo gukora neza, bigatuma rero yangano ya fuel igomba kwinjira muri moteri ariko itarimo kwinjira muri moteri. Rero bigatuma rero engine yawe ibura imbaraga. Cyangwa se ukongera ukareba ahangaha kuri fuel injectors, hari igihe ziba ziriho nyine inuza y'amashanyarazi, umuriro w'amashanyarazi, zikoreshwa n'umuriro w'amashanyarazi. Rero ugomba kumekinga shuwa neza yuko dore ngahangaha insinga ziba ziriho, cyangwa se izinsinga ziba ziriho zituma nyine ikora ko yahiye cyangwa se rwacitse. Nyine aho ngaho nyine ugomba kumekinga shuwa neza yuko ukabimenya nyine, ukabisoluvinga nyine. Akandi kantu wakibandaho nyine ni air fuel mixture. Air fuel mixture rero ukuntu bimeze, air fuel mixture ni uruvange rwa fuel n'umwuka rwinjira muri moteri. Noneho rero iyo urwo ruvange rwinjira muri moteri rwa fuel mixture, dore ngiyi ahangaha nk'uko urimo kubibona, barimo kubitwereka ko air fuel mixture ko umwuka uvanze na essence urimo kwinjira muri moteri. Noneho rero iyo byagenze bitya hakinjiramo umwuka, nk'uwo moteri iba ifite umwuka air fuel mixture igomba kwinjiramo yagenewe moteri. Ubwo rero habayeho rero air fuel mixture irimo kwinjiramo ahangaha, ikinjiramo ari nyinshi kurenza moteri ikora nabi. Nanone ikindi iyo yinjiyemo ari nkeya nanone moteri ikora nabi. Ubwo rero ugomba kumekinga shuwa neza yuko air fuel mixture yawe irimo kwinjira muri moteri ko imeze neza, ko iri kiriya nyine, ko imeze neza iri kiriya. Noneho twasimbutse twagiye
ku kindi kibazo cya gatatu. Ikindi kibazo cya gatatu kiragira giti ni moteri n'urusaku rwa moteri rwinshi. Ikindi kintu rero ugomba kwibandaho cyangwa se kureba mu gihe moteri yawe yabuze imbaraga cyangwa se mu rurimi rw'icyongereza engine misfiring. Oxygen sensor. Oxygen sensor rero hari ukuntu kubera kumara igihe kinini ikora cyangwa se kubera kumara igihe kinini ikora bituma hazaho ahangaha hakazaho ibiditi, hakazaho ibintu by'imyanda, hakazaho ibintu nyine by'imyanda by'umukara nyine bikabije cyane. Aho ngaho rero uri kubonaho utwenge tuzibye bituma idakora neza cyangwa se kuko oxygen sensor nkuko tubizi nk'ibisanzwe ikintu ikora ipima umwuka usohoka muri exhaust system. Exhaust system turabizi yuko cyangwa se exhaust system ni system yo muri moteri ishinzwe gusohora imyuka. Ubwo rero iyo nkuko tubizi imyotsi myinshi ibaye muri moteri kandi bituma moteri iraninga nabi. Hanyuma rero iyi oxygen sensor iyo yapfuye bituma rero moteri yacu yabura imbaraga ari bya engine misfiring. Noneho sasa rero akandi kantu warebaho ni mass airflow sensor. Mass airflow sensor nayo ikintu ishinzwe umwuka ubundi mass wumva ni nk'ingano. Noneho rero ikintu yo ishinzwe umwuka winjira ni sensor ishinzwe umwuka winjira muri moteri. Rero iyo umwuka winjira muri moteri rero iyo yapfuye ukinjiramo ari mukeya bituma moteri yacu ikora nabi. Kandi urabizi neza yuko iyo umwuka ubaye mwinshi muri moteri ko moteri yacu iraninga neza kandi igakora neza cyane. Ubwo rero iyo umwuka rero ubayemo mukeya bitewe n'iyi mass airflow sensor igomba kubikontorora bituma rero moteri yacu yabura imbaraga. Ikindi kibazo cya gatatu rero ni igihe imodoka ifite urusaku rwinshi cyangwa se imodoka yagize urusaku rudasanzwe nyine. Ubwo rero ikintu nta handi hantu uba ugomba kurebera muri moteri, uba ugomba kurebera amavuta. Aho igihe amavuta aba yashaje cyangwa se amavuta nta mavuta arimo nyine, icyo ngicyo gishobora gutuma habaho urusaku rwinshi. Kuko iyo harimo amavuta ahagije arazamuka akagenda agasipurashinga akagera muri engine component bigatuma irabricatinga neza muri bya bice byayo bituma irabricatinga neza bigatuma birinda urusaku. Noneho mu gihe rero habayeho yuko nta mavuta arimo cyangwa se amavuta yabaye makeya cyangwa se nta nayarimo nyine bituma rero imodoka igira urusaku rwinshi cyane bigatuma byanaguteza na stress n'ibiki byose. Noneho rero niba ukunze iyi video cyangwa se ukunze iyi channel kora subscribe tujye dukomeza kubana no mu zindi video zose. Ciao ciao.